Uyu munsi nibwo abarwanyi ba M23 bageze ku mupaka wa mbere uhuza Bukavu ndetse na Rusizi, ukaba uzwi nka Rusizi ya mbere. Njyewe ugiye kubagezaho aya makuru ku buryo burambuye, nitwa Biwet. Icyo usabwa ni ukumanza ugakanda ku nzogera ya subscribe, tukaza tubana mu makuru agezweho. Aba bagabo bakaba bahageze isaha y'isa 3 ndetse n'iminota 40 zo kuri iki cyumweru tariki ya 16 Gashyantare mu mwaka w'ibihumbi 2025. Aba barwanyi bivugwa ko bahageze batigeze barasa n'umuntu n'umwe. Muri make bahageze nta muntu barasa, kuko bahageze nta rusaku rw'amasasu ruri kuvuga. Bakigera kuri uwo mupaka ngo ntibigeze baruhuka, ahubwo bakomeje bajya ku wundi mupaka. M23 ikomeje kugaragaza imbaraga zikomeye cyane, dore ko intego ifite ari ukugenda yagura imipaka itandukanye ndetse iyigarurira, aho yo ishaka kugenda ifata uduce dutandukanye two muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu by'ukuri kugeza uyu munsi isi yose hanze amaso ibiri kubera muri iki gihugu cya Antoine Félix Tshisekedi. Iki ni igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, niko gikomeje kwibaza ibintu cyakorera M23 kugira ngo M23 ije hasi cyane, cyangwa se kugira M23 ituze. Ariko iki gihugu cya Kongo cyabuze ibyo gishobora gukora kugira M23 isubire inyuma, cyangwa se ireke ibi bikorwa byo gukomeza yiyegurira uduce dutandukanye twa demokarasi ya Kongo. Ibi bihugu kandi bikomeje kwibaza aho uyu mutwe wa M23 ushobora kuba uri gukura imbaraga zo kurwana n'izi ngabo za FARDC ndetse n'iz'i Burundi, dore ko iki gihugu cya Kongo cyifashishije n'ingabo z'u Burundi ndetse n'ingabo z'ibindi bihugu bitandukanye, kuko aricyo cyonyine kiravuga ngo ntabwo twakishoboza. Kubera ko hari ibihugu bibaye neza n'iki gihugu cya demokarasi ya Kongo, nibwo ibindi bihugu byaje kugitabara kugira ngo kirebe ko cyakirukana abarwanyi ba M23. Gusa kugeza ubu Kongo icyo itangaza nuko itazigera ireka kuvuga ko u Rwanda ari rwo rwishe inyuma y'ibi biri kubera muri iki gihugu cya Kongo. Kongo ikomeza gushinja u Rwanda ko ari rwo rutera inkunga abasirikare b'uyu mutwe wa M23. Ariko n'u Rwanda iyo rubyumvisha ikintu rutangaza ruravuga ruti ashwi. U Rwanda ruhakanira imbere cyane iyo rucyumva ubwo butumwa demokarasi ya Kongo itangaza, kuko u Rwanda ruvuga ko nta hantu ihuriye n'ibibazo biri mu iki gihugu cya Kongo. Kugeza kuri uyu munsi tubatangariza aya makuru arimo avugwa uyu munsi kuri iyi tariki ndetse no kuri iki cyumweru, abaturage barimo kuvuga ko abenshi bari kuva muri Bukavu bavuga ko nta ngabo za FARDC barimo kubona. FARDC nta ngabo zabo zikiri muri Bukavu. Abenshi niyo bashidikanyaho, kuko bavuga ko FARDC bashobora kuba baragize ubwoba bagashira intwaro hasi ndetse n'imyambaro bakirukanka, kubera izi ngabo za M23 uburakari ziza zifite ndetse n'uburyo ziza ziri kuvuza urufaya rw'amasasu. Ubu tuvugana umuntu ari kugenda akandagira imbunda muri iki gihugu cya Kongo. Gusa amashusho agaragara nuko abaturage nabo bishimiye ingabo za M23, mu gihe abandi bakomeje gusahura ibigo by'ubucuruzi, inganda ndetse n'ahandi hantu hatandukanye hari ibicuruzwa ndetse n'imari zitandukanye. Ibi si bishidikanyaho, kuko iki gihugu cya demokarasi ya Kongo gifite imari nyinshi cyane zitandukanye, ndetse gifite natural resources cyangwa se umutungo kamere, aho abasirikare benshi nubwo barwanira nta kindi ngo baba barwanira ari ukugira ngo barebe uburyo bagenda bafata kuri uyu mutungo kamere. Kongo ese mwe mubona ibi bintu ngo bizarangira gute? Kongo iri gutabaza aho Antoine Félix Tshisekedi atangiye gushinja abandi bantu bari inyuma y'intambara, avuga ko hari igihe ari uwo yatsimbuye ushobora kuba ubiri inyuma. Murumva ko uyu mugabo akomeje gutangaza byinshi bitandukanye kuri iyi ntambara, nawe nta cyizere afite ku bintu biri kubera mu gihugu cye, kuko akenshi nawe abura ibisobanuro atangaza, kandi ugasanga yihagazeho mu bintu bitandukanye, aho yigeze gutangaza ko mu minsi mike arabateye igihugu cy'u Rwanda. Uretse ko na guverinoma y'u Rwanda ndetse
n'ubuyobozi bw'u Rwanda bwahise buvuga ko ibi bintu atari gusa ahubwo ko rugiye gukaza umutekano mu bintu bitandukanye, haba ku mupaka ndetse n'umutekano w'abaturage mu busanzwe, aho rwahise rwohereza intwaro zitandukanye ku mupaka ndetse no ku yindi mipaka ihuza u Rwanda n'iki gihugu cya Kongo. U Rwanda bivuga ko rwiteguye intambara hagati y'iki gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo z'u Rwanda, kuko uyu muperezida wa Kongo yigeze kubitangaza, kandi u Rwanda ntabwo rwareba gutyo gusa ngo rwiturize, ahubwo umutekano ni wose, umutekano wose ahantu hose hatandukanye, haba ku mupaka uhuza u Rwanda ndetse na Kongo, haba imbere mu gihugu, byose ibintu n'umutekano. Gusa kugeza ubu M23 ivuga ko yafashe Bukavu yicayemo 100% ndetse nta n'ikintu gishobora gutuma isubira inyuma. M23 yicaye muri Bukavu neza neza, dore ko bamwe bari bakibaza koko niba byaba ari ukuri M23 yaba yageze muri Bukavu. Reka gukomeza kwibaza ngo M23 koko se nibyo yageze muri Bukavu. Yafashe uyu mujyi wa Bukavu neza iwicaramo ndetse yirukankana n'abasirikare ba FARDC cyangwa se abasirikare b'iki gihugu cya Demokarasi ya Kongo. Bahise birukanka bashyira intwaro hasi, nuko abasirikare ba M23 aba ari bo basigara muri uyu mujyi. Bukavu ni umujyi uri muri iki gihugu cya Kongo, ukaba ari umujyi munini cyane, ndetse abasirikare ba M23 bakaba ari bo bitangarije ko Bukavu bayicayemo ndetse ko bari gukominikana n'abaturage baho neza, dore ko n'abaturage bo muri uyu mujyi wa Bukavu bakomeje kwakira ingabo za M23 mu buryo bwiza, babahobe. Amashusho agaragara nuko barimo kubahobera, babereka urugwiro, babaha ikaze muri iki gihugu cya Kongo. Ni bisobanuye ko abaturage bo muri Kongo nabo batishimiye ubuyobozi buhari, ubwo batangiye kwishimira uyu mutwe wa M23 kuko ubatangariza ko we uje kugarura umutekano muri iki gihugu cya Kongo, ndetse uje no guhosha ibintu byo gutsikamizwa uri umuturage muri iki gihugu. Ibi bishobora kuba bisobanuye ko nta kongera gutsikamizwa uri muri iki gihugu cya Kongo mu gihe M23 yaba yigaruye iki gihugu. Gusa benshi bakomeje gutekereza niba M23 ishobora guhirika ubutegetsi bwa Tshisekedi, ariko abenshi ntibabitindeho kuko bagiranyije n'ibintu biri kuba muri iyi minsi ndetse n'imbaraga M23 ifite. Urugero bahita barebera ku bintu M23 imaze gukora mu kwezi kumwe. Ibindi bihugu ntibihita bishidikanya kuko biba bibonye urugero fatizo, aho bihita bivuga ngo ibaze mu minsi mike M23 aribwo yafashe umujyi wa Goma, mu minsi idasize ihita ipanga guhita ifata indi mijyi, none ubu yageze no muri Bukavu. Ibi ntabwo bakomeza kubitindaho nk'ibindi bihugu kuko M23 ishobora kuba ifite izindi mbaraga zidasanzwe. Gusa M23 yo itangaza ko nta zindi mbaraga zidasanzwe ifite, ahubwo ko yo yizeye igisirikare cyayo ndetse n'ibikoresho bihambaye ifite. M23 ivuga ko ifite ubushobozi bwo kurasa ingabo zo muri Kongo ikazimara ndetse ikanazitsimba. Nuko ivuga ko yo ntago ifite intego yo kwica abantu cyangwa ngo itsembe abasirikare bo muri Kongo, ahubwo M23 ifite intego yo kugarura amahoro muri Kongo, haba ku bwumvikane. Mu gihe igihugu cya Kongo kitumvisha ubwumvikane hagati y'umutwe wa M23, ubwo uyu mutwe wa M23 ugomba gukomeza kurwana ndetse ushaka ukuri. Ubwo mu gihe hatabaye ubwumvikane, uyu mutwe wa M23 uzakoresha izindi mbaraga zidasanzwe, haba mu buryo bwo kurwana hakoreshejwe imbaraga za gisirikare ndetse n'izindi mbaraga zidasanzwe. Ibimenyetso bihari kugeza uyu munsi ni uko uyu mutwe wa M23 ufite imbaraga zidasanzwe, kuko ukomeje kwica abasirikare batandukanye ndetse no kubambura intwaro zitandukanye, harimo imbunda ndetse n'imodoka zitandukanye ndetse n'ibifaru by'intambara bitandukanye. Ese uyu mutwe wa M23 ibindi bihugu biwugiranya n'iki? Ese uyu mutwe wa M23 wo ubibona gute iyo ufata Bukavu ndetse waramajije gufata uyu mujyi wa Goma? Ese M23 niye ntego yabifite? M23 yo itangaza ko intego ari ukugarura amahoro muri iki gihugu cya Kongo,
dore ko byinshi igenda inabigeraho. Gusa bidasubirwaho nubwo iyi ntambara iri kubera muri iki gihugu cya Congo, hari abasirikare bagenda bapfiramo batandukanye, nk'urugero nk'abasirikare batangazwa bapfira muri iyi ntambara harimo abasirikare b'u Burundi. Mu minsi yasize nibwo hatangajwe ko muri iyi ntambara iri guhuza ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse na M23 hapfiriyemo abasirikare b'u Burundi batandukanye ndetse n'abandi basirikare bafasha ingabo za Congo kurwana n'umutwe wa M23. Ni nabwo igihugu cy'u Burundi cyahise kivuga ko ibi bintu kitabyishimiye, ahubwo ko nacyo kigomba kurwanirira Congo. Cyahise kivuga kiti niba koko u Rwanda ruri gutera inkunga uyu mutwe M23, u Rwanda ruri mumwe mu mbarutso iri gutuma abasirikare bacu bapfa, kubera ko abasirikare b'u Burundi abenshi bari bamaze kugwa ku rugamba. Nibwo Perezida w'u Burundi yahise atangaza ko yifatanyije n'iki gihugu cya Congo kurwanya u Rwanda, ndetse ko isaha ku isaha Repubulika ya Congo ishobora gutera u Rwanda n'u Burundi bwaba buri inyuma y'iki gihugu cya Congo. U Burundi nabwo muri make ntabwo bwumvikana n'u Rwanda kugeza kuri iyi tariki, bitewe n'uburyo buvuga ko ingabo z'u Burundi zapfuye byaba byaragizwemo uruhare n'ingabo z'u Rwanda, kuko nyine n'u Burundi bwahise buvuga ko ingabo z'u Rwanda zitera inkunga umutwe wa M23. Kugeza ubu intambara irakomeje muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, kandi abenshi bavuga ko iyi ntambara kugira ngo irangire byazagorana. Gusa aya ni amakuru tugenda tubona uko bugenda bucya. Uyu munsi ni uko kubatangariza icyari kigezweho ari uko ingabo za M23 zamaze gufata Bukavu zikayicaramo ndetse zigiye no kuhatura. Zahageze zishyira intwaro hasi, zishyira ibikoresho hasi, ndetse zifata n'abandi basirikare batandukanye ba Congo. Mbese uyu mutwe M23 ukomeje gukora ibintu bitandukanye, ndetse aho bavuga ngo imbaraga zidasanzwe ikomeza kwerekana harimo nko gufata abasirikare b'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, igahita ivuga ngo nimuze twifatanye turwane, ahubwo turwanye iki gihugu cyanyu. Aho muri iyi minsi yasize M23 yafashe abasirikare benshi cyane ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, irabicaza ibabwira ngo murashaka iki? Abo basirikare barashubije bati twemeye amaboko turayamanitse, ahubwo mureke tubafashe turwanirire ukuri, ndetse twiteguye neza kubafasha kurwanya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Abo basirikare ba Congo bahise bemera kurwanya iki gihugu cya Congo bafatanyije n'uwo mutwe wa M23, bahise basinyana n'amasezerano, dore ko bamanitse akaboko cyangwa se bamanika ikiganza barabihamya, baravuga bati twiteguye gufatanya namwe kurwanya iki gihugu cya Congo ndetse n'ubuyobozi bubi bw'iki gihugu cya Congo. Mwakoze gukurikirana ibiri kuranga iki gihugu cya Congo muri iyi minsi, mwari muri kumwe nanjye Biwati, ubu bagezeho amakuru agezweho.